Muraho neza rero bakunzi bacu, ubu bisanzwe ndagarutse ni Make Kit, manager wa MG5 Group Entertainment. Icyo gusaba, kanda subscribe, like na comment kugira ngo ibintu bikomeze kuba uburyohe. Rero nabazaniye n'ubundi impano zitandukanye, murabizi nk'ibisanzwe. Ku bumoso ndi kumwe nande? Witwa nde? Dativa. Yasi urageze uzamura ijwi. Ndetse iburyo nawe ndi kumwe nande? Devota. Yes, twahuye, ni byiza cyane. Muri bashya hano kuri Shanti Promotion. Ese ni iki muzaniye abakunzi bacu nk'ibisanzwe muri rusange? Turahera hano. Tubazaniye kubereka impano zacu, mbega ibintu byose bitandukanye. Yes, urakoze cyane. Devota tubwiye ko atuzaniye impano yiwe mu bintu bigiye bitandukanye. Reka kundi uyu nawe mbaze, uyu nawe icyo atubike mu gaseke. Ese wowe ni iki utuzaniye muri rusange? Bazaniye kubereka impano zacu no kuzizamura. Yes, murakoze cyane. Muvuze impano, ariko sometime Abanyarwanda ntabwo baba bazi ngo impano, kuko bazi nyinshi, ahubwo bashobora kwibaza impano ni iyihe muzanye. Reka tubaze wowe, ufite impano ni iyihe? Impano yo kuririmba. Yo kuririmba imbyino z'isi cyangwa za zisanzwe? Zisanzwe. Okay, reka mbaze n'uyu nguyu nawe. Ese wowe ni iyihe mpano uzanye Abanyarwanda muri rusange? Mbazaniye impano yo kubyina gakondo. Oh wow, kubyina imbyino gakondo. Yes, ese muri gakondo, ibintu by'umuco nyarwanda urabizi cyane? Ndabizi. Uzi kubyina neza? Yego. Ni icyo waba ufitiye muri uyu mwaka, n'icyo waba ufitiye abakunzi bacu muri rusange? Naba mbafitiye kuzabereka impano ngiye kuzabazanira. Yes, none se traditional nka waba ufite, uteganya gukora akantu tukakabona cyangwa bimeze bite? Yego. Wowe ku ndirimbo, ese nk'umuhanzi, ubu se ngusabye akantu ko kuririmba wagashobora? Yego. Ngaho ugira akantu gatoya kugira nyine bamenyeshe ko uri umuhanzi. Reka ndabona byuwishimye, reka tuguhe akanya gatoya uririmbe. Mpore mpore we, mpore wararaye, mpore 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 we, mpore wararaye, kana ka mama, ntugire ngo ndakwanga, enza gukamira mata y'imararungu. Wow, good, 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 good. Yes, yeah man. Okay, mu gihe cyo mubwira rero abakunzi banyu, support mubakeneyeho ni iyihe? Ese tubwira, ni iyihe? Support tubakeneyeho ni ugukanda kuri like. Yes, like na comment na subscribe iyo mukeneye. Wowe? Keneye ko nyine bajya badufasha, bakatuba hafi. Yes, murakoze cyane. Rero bakunzi bacu, icyo mucyo tubasaba nta kindi, ni ukukanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu muzajye mubibona gatanu kwa gatanu. Mbabwira ko uyu munsi wa none, mu kandi kanya, sorry, mu kanya gato tubafitiye rero umuzigo, indirimbo iri hanze kuri Lion Kings. Muze kuza kujyayo kabisa, nta shuri idacika. Ni ndirimbo yitwa ukande subscribe na share n'abandi kugira ngo mukomeze kuburyo. Mbibutsa bakana subscribe kuri Samantha Comedy ndetse na Shan TV Promotion. Ciao ciao.